by'ubumwe uyu munsi turi kuwa kabiri tariki 14 z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2024 tukaba twinjiye muri studio za radio umwe duhita tumanuka twegera mu karere k'ibiyaga bigari aho turimo kubona ko hari urujya n'uruza rw'abadiplomate turimo turabona ko hari movement z'abadiplomate abaperezida bahoze ari abaperezida barimo bazunguruka mu karere k'ibiyaga bigari kandi ibi byose bikaba bigaragara ko hari aho bigenda bihurira n'intambara yo muri Congo. Banyarwanda, Banyarwandakazi, mu bantu bakurikiranye uyu buryo umuhango wagenze wo gusoza amahugurwa y'abaofisiye bita cadet, umuntu bita Paul Kagame akaba yatanzemo ubutumwa budatanga ihumure, aho yaje ababwira ati mugomba guhitamo urupfu, mugomba gupfa kandi mugomba gupfa mwanga agasuzuguro. Mu by'ukuri mu mvugo zajyaga zibaho nk'uko mu ku muntu Paul Kagame yazaga ababwira uburyo ari ibitangaza, nta murongo utukura, nta biki, ariko tukaba twumva ko arimo kubabwira ko niyo rwose ati niyo mutagwa ku rugamba n'ubundi muzapfa, mugomba guhitamo urupfu, mugomba gupfa. Bigaragara ko nawe arimo kwibona ko bariya bana barimo bapasinga mu by'ukuri iminsi iri imbere akazi gahari kabategereje, kandi twese turakazi ko ari muri Congo nta kundi bizagenda, nkuko arimo gutangira gutegura imitima ya bariya ababyeyi bari hariya ko akazi gategereje abahungu babo muri Congo hariyo akazi kazagorana cyane. Niko bikomeye, niko bimeze koko, nkuko turimo kugenda tubikurikirana mu burasirazuba bwa Congo, naho intambara zikomejemo ibyumweru bishize byakomeje kugenda birimo intambara zikomeye cyane, aho FARDC wazalendo ndetse na koalisiyo ya SADC bimugaragara ko barimo bagenda barwana intambara ziri strategike, aho birimo bigaragara ko rwose birimo bigenda bigora cyangwa bihenda RDF ya Paul Kagame na M23, aho Sake n'iriya misozi ihanamiye Sake cyane cyane hariya na Masisi harimo kugenda hagwa abana b'Abanyarwanda benshi cyane, kubera ko iriya misozi aho bita za Mushaki, aho turimo kuvuga kuri linye Sake Kicanga byumvikana traverse Amasisi yose, bikaba bigaragara ko intambara zaho zikomeyemo cyane, haba ari kuri linye Sake Minova, aho naho bigenda bigaragara ko mu by'ukuri hari wazalendo ndetse n'ingabo z'Abarundi zikomeje kugenda zitwara neza mu karere ka Masisi, aho bagenda bigaragara ko arimo kugenda bagora rwose ingabo za RDF na M23. Amakuru tumwe tuvana ku rugamba nk'uko ingabo z'Abarundi ngo zihagaze neza ibikoresho bikomeye cyane bishyashya, ndetse kandi ku bijyanye na strategie z'urugamba bigaragara ko RDF 23 kumetiriza Abarundi bitarimo gukunda kwera k'Abarundi. Ibi byumweru bigera kuri bine byose byikurikiranya bagiye bagaragaza ko ku kintu bita infanteri, turimo turavuga ba basirikare barwanira ku butaka, bigaragara ko Abarundi bafite igisirikare cyo mu rwego hejuru kandi byumvikanamo na determination, cyane cyane ko twese tubizi yuko mu by'ukuri bariya basirikare bagiye hariya kibajyanye, kubera ko mu by'ukuri ubwo Paul Kagame arimo gutangiza intambara zo za Red Tabara Burundi bwasabye ko nkuko bashobora gukoranira hamwe, kubera ko bose bafite umwanzi umwe, bafite umuntu urimo kubatera ushobora kubateza ibibazo umwe, kandi koko mu by'ukuri twese turabizi ko Red Tabara yashyizwe hariya mu misozi ya za Minembwe na Paul Kagame kugira ngo bashobore kuzajya kudestabiliza u Burundi. Niko bimeze rero ndetse na hariya mu majyaruguru ya Kivu RDF ikaba ikomeje kugenda yinjira ku bwinshi cyane, ariko ku mirongo y'urugamba turimo kugenda tureba hejuru ya Sake hariya mu misozi ihanamiye Sake ya RDF na Wazalendo ifatanyije na coalition ndetse n'ingabo z'Abarundi zikaba zikomeje kugenda zitsinsura bariya bahungu ba Paul Kagame, nubwo akomeje kugenda yongeramo abandi. Misiyo nta yindi ni ugufata Sake ubundi bakareba uburyo bafatana goma icyo kibazo ubona bashyize imbere, kandi koko ni utumere kugenda tureba turebye uburyo bakomeje kugenda benjectamo abandi bana, nubwo twese tubizi ko kwa Paul Kagame RDF ukuntu irwana ni ibisanzwe, yapfushije ijana yongeramo 300, yapfusha 500 akongeramo 1000, yapfusha 1000 akongeramo 300, ibyo birumvikana ko abizi neza ko rwose byumvikana ntagara abahungu be bayoherezayo kuko bacyo mu ruhame waryo hano muri Amerika. Aha ayo masoza rero diriya training y'abaofisiye basuye tuna abaribo bita ba cadet bakaba rwose byaje kugaragara ko yatanze mesaje
idasobanutse, message ivangavanze, message iri vague, message irimo kudatanga ihumure ku bana barangije, twababonaga barimo babyina hariya, ukavuga uti barabizi neza ko bamwe muri bo bagiye guhita badiplowinga muri Congo, simbizi niba babizi, basimbukira kuri turiya tunyenyeri baba babambitse, njya nkunda kuvuga ngo utunyenyeri twayitekisirwa, ntabwo mba nshaka kuduca amazi, nuko abo baba batwambitse batajya bagira n'ubwenge bwo kuvuga bati izi ntambara za Kongo tugiyemo kubera iki, abantu bose baba bagizwe ifubagane, hari ababwiraga ko ngo bagomba kwemera bagapfa ngo kugira ngo basuzugurwe, ariko ikigaragara kirimo ni ikihe, ubundi umuntu aforoma ingabo z'igihugu kugira ngo zizarinde ubusugire bw'igihugu, ntabwo uforoma ingabo z'igihugu kugira ngo zizajye guteza ibibazo ahandi, kujya kwiba ahandi. Mu by'ukuri ni naho cyose kigaruka, hari nko kuvuga ati mugomba kuzamfira, mugomba kuzemera tugapfana, izi ntambara turimo nizo tugarukana, nta kundi mugomba kujya kuzirwaniriya kugira ngo njyewe n'umuryango wanjye tugire umutekano. Icyo bishatse kuvuga turupfu, urupfu yavuze urupfu cyane, bera ntabwo bisanzwe ho abasirikare barimo gupasinga nka kuriya perezida kaza arimo avuga urupfu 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 muri bari abasirikare, rwabwira ati mugomba guhitamo gupfa nk'abagabo aho kugira ngo muzasuzugurwe, ariko se biva hehe, byatangiye gute? Akarere kose karimo karamwinginze, imyaka ibiri irashize bamwinginga, Abanyamerika ba Blinken baje Kigali kumwinginga bati vanamo ingabo zawe, ziriya mishyikirano ya za Rwanda yose niko byari bimeze, za Nairobi zose ni Bujumbura niko byari bimeze, ariko umugabo ati njyewe nariya karyoshye yariya ntabwo ngomba kuzahava, Felix atemeye rwose hazaga umuntu. Izo ntambara mwe mubona bari abana bose babiboherereza muri Congo, ariko mukaba ari namba twe turimo twatangiye tubabwira kuri Radio Ubumwe n'andi kuri ibiganiro ko uko bigaragara mu bita Paul Kagame izi ntambara atazazitsinda, kandi koko nk'uko twatangiye tumubwira umugabo ku buryo bwa diplomasi yahagaze nabi, kandi wanareba uburyo muri mu karere k'ibiyaga bigari ibintu bihagaze, ntabwo tubona ko community international ishyigikiye ko hakongera kuba intambara nka ziriya, ariko bigaragara ko umuntu bita Paul Kagame wemeye gufungirana abanyarwanda, twavuga ko abanyarwanda ubu ari imbohe, ari ingwate, kubera yuko yari i Burundi hari ikibazo imipaka irafunze, Tanzania nayo izina ise nk'aho imfunze, Uganda ni ugucengana, wagaruka muri Congo irimo birayo murimo yibona abana ba rubanda babahagwa umunsi w'ejo ku wa mbere ndetse no ku cyumweru hariya kuri Rinyeza hejuru Rinyeza iriya misozi ihanamiye Sake za Mushaki hariya hose uvuye za Rubaya hariya hose barimo babara bagera ku 150, ukibaza uti abana ba rubanda barimo barazira iki, harimo aba ofisiye byensiri bagenda bavuga muri ziriya ntambara, ari nabyo mwabonye ko abaye nk'ubigaruka havuga ati urupfu urupfu mugomba kwemera mugapfa nk'abagabo ntimupfe nk'imbwa, ariko ibyo byose kubera iki, ugomba gutreninga abasirikare ubizi neza kuzabajyana muri ziriya ntambara uzi neza kutazazitsinda, ibyo byose kaba nkeka ko ari ikibazo cyangwa ibibazo zakuruye abanyarwanda, bigaragara nk'aho kuvuga ati abanyarwanda mugomba guhitamo urupfu mugomba gupfa, ibintu byateye kwibaza n'abatangiye kubona ko yamanitse hagati yicaye ariko kukamanura bigiye kumusaba guhaguruka, aho ibyo arimo gusaba abana ba rubanda ngo bajye kumupfira hariya muri Congo. Izo ni intambara twakomeje kugenda tubabwira ko umuntu bita Paul Kagame n'aba Mubarak ndetse n'aba James Kabarebe bashushanyije mapu nabi kubw'ibyago byinshi cyane, imapu igwa mu mazi ikaba itagisomeka, ibyo byose nababwiye kuba bigitangira mbabwira ko umuntu bita Faci yarangije kubafatira Demitre, haba mu buryo bwa diplomasi, haba mu buryo bwa guerre médiatique ndetse no mu buryo bwo gushobora kumvisha abakongomani ko bagomba kwirinda ibintu byo kugambana, ukabona ko umutwe Paul Kagame na RDF batangiye bwa bujanjajanja ngo ureko bakongera kubaka AFDR bazane bano bananga bazane muri iki kintu bise ngo ni Freve Congo, ibi byose bukaba babikoze kubera ko cya gishushanyo cya mbere cya jenoside acyo akunda kuriraho, ubundi iyi ntambara bari bayitangije bavuga ko bagiye guhagarika jenoside muri za Masisi ari bo bari bagiye kwitangiza, bamwe bajya bavuga ko uyu muntu wakaboko kamenyere kwica intwari gahora gahamanitse kandi agatoki kamenyeye gukomba gahora gahinnye, umugabo yabonye byaramuhiriye mu Rwanda, ariko akibwira ko kumwe ko bizagenda. Izi ntambara zitangira muri Masisi bari abitwa RDF 23 batangiye bavuga ko bagiye guhagarika jenoside, baragenda bajya hariya za Kishishe bica abantu l'objectif nta kindi bari bagamije uretse gusimbura hariya Kishishe bari bishe mu miryango y'Abahutu, bari bazi neza ko
bariya banyatura mayimayi nabo bari buze kujya kwihorera gukora vengeance mu miryango y'abatutsi mu mavilaje bari bari cyane cyane ko imiryango myinshi y'abatutsi yari yarahungiye hariya aho bita kuri monastere mu bapadiri hari imiryango igera kuri 600 barabarinze kugeza igihe RDF 23 bahagiriye bakabatwara muri area bayobora ibi byose akaba ari igitego cyangwa insinzi FARDC cyangwa guverinoma ya Congo yashoboye gutsinda ubwo itashoboye kugwa mu mutego nk'uw'abanyarwanda baguyemo muri 1994 ibyo ni ku gakino bari bakinnye hariya muri Masisi ubwo za special force cyagiye twababwirwa ko ari abasirikare bagera kuri 700 bagiraga kishishe bakica barya abaturage 370 barangiza bakaba bari bazi yuko abana babo bari muri za wazarendo bari buze kurakara noneho bagahita bajya mu mavilaje y'abatutsi noneho akinjira avuga ko rwose agiye gusohora abatutsi uwo muteguro yawuteze abari bushibukana isi yose imureba ari nayo mpamvu baje kuvamo ibirego bikomeye cyane aho hari abajenerali bagera ku munani ba Paul Kagame bari kuririya enquete ya kishishe batazigira bishitura niyo bakora iki izo ni intambara turimo kubona ko umuntu Paul Kagame yavuze ati ngiye sinzava muri Congo uko bizagenda kose baragerageje bagize gute ariko ikibabaje hagati aho ngaho ni buriya bwoko bw'abatutsi bukomoka muri za Masisi muri Nord Kivu Paul Kagame yinjije muri ziriya ntambara ariko akaba arimo ho kugenda bangisha cyangwa bateranya n'abandi bakongomani ibintu bavuga ko bashaka gufata Kivu zose Kivu zituwe n'amoko cumi nangahe ntabwo numva ko ubwoko bw'abatutsi batuye bufite byibuze nka rimwe ku ijana na rimwe ku ijana ubwo iyo dushatse kuvuga abavuga ikinyarwanda abatutsi n'abahutu batuye muri Kivu bafite nka 3-4% y'abantu bose ni nk'icumi ku ijana y'abantu batuye Kivu zombi ariko ubwo bw'abatutsi bwo ni nka rimwe ku ijana kuko ni hafi ibihumbi 500 batuyemo hariya abahutu batuye bagera muri 1,300,000 na Kivu zose zituwe n'abantu 1,13,000,000 ukibaza ukuntu bazafata iyo Kivu yose iruta u Rwanda inshuro zingahe ibi byose ukabona ko mu by'ukuri ari za gahunda z'aba imperialiste n'ubwo Kagame agaruka kabeshya bari abana b'abanyarwanda bapasa ingariya ati hariya muri Congo barahadutwe tugomba kuhisubiza ariko twese turabizi neza ko ari amakompanyi y'abasinyanye amasezerano mu kugwa ba Bill Clinton aba harimo ayo bita za Miri Corporation companies ibi bikompanyi binini binini cyane bibona bikenera amabuye zikenera za koruta ngo zikora amatelefone bikora amakompyuta nibo baba bari inyuma y'izi ntambara zose nibo bafinansi izi ntambara zose aho mwabonye bunyereza boheza 1,300,000 z'amapawundi ngo boheje impunzi mu Rwanda ariko tuba tubizi ko ari finansoma za ziriya ntambara kugira ngo umuntu bita Paul Kagame ageze abagerere ku mabuye y'agaciro hariya aho bita muri kapitali mondiale di corta hariya urubaya kazi z'intambara zose aho zishingiye ariko izi ntambara twagiye tubwira abantu ko ari intambara mu by'ukuri zizagwamo abana b'abanyarwanda benshi cyane kandi intambara twamaze kubabwira ko babwira ko Kongo irimo kurwana intambara defensifu iniyubaka ukabona ko imaze kugera ku gipimo noneho cyo hejuru cyane aho yashoboye gukina diplomasi ikinjizamo EAC yagera igashaka gusa n'igambanye en faveur ya Kagame umuntu bita Faji agashobora udeborda ubwo bugambanyi akirukana yase agashobora kwinjiza Sadek iki ni ikintu rero cyaje ni igikorwa kuko ari insinzi yafashe kubera yuko ushobora kuzana Sadek mu mukino Sadek yo yaje ifite manda offensive ariko bavuga mu kubona ko mu minsi iri imbere na mu minsi yashize nabwiraga ko ukwezi kwa gatatu mu hagati n'uko wa kane ari ukwezi kuzatwereka uko intambara zirimo zishepinga kandi ko turebye ukuntu ibintu bihagaze ku rugamba kuva mu gice cy'umweru gishize ku mirongo y'urugamba turimo turabonamo abasirikare benshi cyane badasanzwe ba FARDC abasirikare bagaragara ko barimo gukora offensive bajya muri attack rwose nyuma ya sharing turimo kubabona bajya ku mirongo y'urugamba kuko turimo abarundi nabo bari determine kuri urugamba haba kuri kote ya hariya za Masisi ndetse na kote hari ikibumba hafi ya Rwerere hariya naho mu by'umweru bishize mwiruka ko habaye offensive ubwo hari hamenyekanye ko umusozi uri hejuru hariya za Kibumba uhejuru yo ku mboga hari hinjiye abasirikare benshi ba RDF bari bahashinze defense
FARDC ifatanyije n'abazalendo ndetse n'abarundi bakaba barinjiye bakayishwanyaguza hakagwa abana benshi cyane abasirikare b'abanyarwanda ba DF benshi cyane. Ibi byose tukaba twarabibonye kandi mu by'ukuri ibyo twaje kubona ko mu by'ukuri mu ijambo Paul Kagame yavuze hariya igako bigaragara ko yababwiye ati nta kundi bimeze, tugomba kwemera tugapfa tugapfa kuko nta kundi ni byo tugomba guhitamo. Ariko se tukibaza ngo tugeze hariya gute ko ibi byose twabivuze tuvuga tuti Paul Kagame wavanyemo abana ba rubanda? Simbizi ngo n'abana bangahe bazagomba gupfa kugira ngo ave hariya. Ikintu kizababaza ni uko ku munota wa nyuma azabavanayo hamaze kugwa ibihumbi by'abana b'Abanyarwanda. Twarabibonye za Kitona muri bwa busozi bwiwe ubwo Kabila yabirukanaga, mwaje kuyibona ko umuntu bita Kabila yasubiyeyo n'ibihumbi za 10 akagaruka n'abana atageze kuri 700. Ibi byose bitwereka ko ari abana ba rubanda bagenda jensiri byumvikana. Nta cyomoro cyangwa wayivaneho Kagame uri hariya muri ziriya ntambara, nta sande wa kabarebe uzigera uhabona, ndetse nta wa Mubarak muganga cyangwa bariya babibingira uzigera ubona ku rugamba bohereza abana ba rubanda babatira bya bipindi ngo barimo baraca agasuzuguro. Ibyo tukatumizi neza ko ari mu nyungu za Paul Kagame abashaka kugeza ba imperialiste za kompanyi mpuzamahanga ziba zishaka kugumya kwiba imitungo y'abanyafurika ku busa. Ibi nibyo byaje gutuma muri za Mali, muri za Niger, muri za Burkina Faso bientôt mwabonye Senegal uko bimeze, bigaragara ko mu by'ukuri aba bazungu bakoresha abantu nka ba Paul Kagame, abantu nka ba Paul Biya, abantu nka ba Sassou Nguesso kugira ngo bakomeze kwivoma imitungo ya Afurika. Ibiro n'ibintu bibaje cyane. Ana mama nkunda kubabwira ngo Paul mu by'ukuri ni tipo tipo mu kinyejana cya 2021 ubigigaga ko rwose aba bazungu ba imperialiste ayo mpamvu ntacyo bamuvugaho arinjira muri Congo kungaho ya Paul zo muri yone ziryamye hari ya New York zerekana ko hafi miliyoni 10 z'abakongomani bamaze gupfa mu ntambara za Paul Kagame, ariko nta muntu umuvuga. Ariko ibi byose tukaba tuvuga ngo imwe yagira kwiherereza kubera ko umuntu bita Felix Tshisekedi Tshilombo yakomeje kugenda akina umukino ukomeye cyane kandi ugenda uvuna Paul Kagame. Izi ntambara turimo turazibonaho FARDC yazamutse en puissance tubireba, kandi koko muri RDF mo barabibona. Ibi byumwe bibiri bishize FARDC n'abazalendo na koalisiyo yafatanyije barimo kugenda baha isomo bari abahungu ba Paul Kagame na M23 barimo baragenda babyumva ko akazi kabaye kanini cyane, nubwo Kagame yongeramo abandi, ariko mu by'ukuri bigaragara ko ukize kuri pourcentage FARDC nta mbaraga nyinshi ishyiramo irwana ibintu biri defensive, bajya kusumizwa bagakoresha pironaje zikomeye cyane. Kuko nko mu iki cyumweru kishize twabonye uburyo FARDC yari yasohoye ibikoresho bikomeye cyane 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 ko nko ku wa gatandatu ku cyumweru ku wa mbere ejo hashize twabonye, noneho n'aba muri RDF ko twagumye kugenda tureba basubizwa inyuma bavuga bati abasirikare ba FARDC baje ntabwo basanzwe, bavuga bati abarundi ko bafite ibikoresho bishyashya babivanye. Ibyo tumwe turi mu genda tubira ko FARDC batangiye kugenda basohora ibikoresho bikomeye muri ya mastrategi turimo tureba, bigaragara ko na SADC buriya yatangiye gusa nabi itangira kugenda nayo itangira ama offensive, nubwo Tanzania cyangwa se South Africa bagenda basa nkaho bo bakoresha muri bari muri artillery cyane, kuko byumvikana ko no muri kuri intelligence bahari. Kandi ikindi tugomba kumenya ni uko izi mbunda zimo zikoreshwa hariya mu burasirazuba bwa Congo ni imbunda zigezweho zifite ikoranabuhanga, aho udakeneye gushyira abasirikare miliyoni ku rugamba, aho icyo ukeneye ari ibikoresho bifite precision, aho ushobora kupreciza ukarasa kuri target. Nibyo turimo kugenda tureba rero birimo kuba hariya muri Congo. Ni ibintu tugomba kugenda dukurikirana cyane, kandi iyi silence y'umuntu bita Faci niyo mpamvu irimo kubona ko irimo kugenda isaza bari abagabo ba Kigali. Faci yaramaze iminsi atagaragara, ashobora kuba yagiye mu kazi gakomeye, ahubwo bisigaye bigaragara ko byanze bikunze Faci ashobora kuba afite irindi koranabuhanga tutazi, kuba yarashoboye kuba yabura ku maradari ya ba bandi bose baba bifuza kugira ngo bamenye ibitambuka, akagenda akajya mu kazi kiwe akongera agataha. Ibyo byose hari kimwe bigenda bitwereka ko mu by'ukuri urugamba rwo muri Congo muri Kivu hariya noneho rurimo rufata shepu. Kandi ukurikije ijambo Paul Kagame yavugiye gako ejo yavugiye ko ejo, bigaragara ko nawe arimo kwibona ko iminsi igiye kuza ikomeye cyane. Ayo mpamvu yo kubabwira ati mugomba guhagarara kigabo mugashikama mugapfa nk'abagabo, ati mugomba guhitamo urupfu mugomba gupfa. Ibi bintu sinzi
niba bari abajenerali bose babyumvishije, niba nabo bari bo murongo barimo, tukababwira ngo bazabajye bifashe, kubera ko turimo tubona ko mu by'ukuri iyi ntambara Abanyamerika bagumije kugenda bevita, iyi ntambara ku metropole nagumije kugenda yevita, nubwo tubona ko bishyigikiye Kagame byanze kunze imo iragira neza ku itangiriro ryayo, kuko tumaze kureba uburyo ingabo za Congo na koalisiyo bari kumwe na SADC na Wazalendo barimo bagenda bipanga, turebye uburyo barimo kugenda kuri za access ziriya bagenda basa n'abatangira guha akazi gakomeye, kuko ubona ko FARDC irimo kugenda irwanamo, noneho ubona ko bagenda barwana mu duce runaka turimo imbaraga nyinshi babaca intege, aho tujya tubona ko bataka akse nk'eshatu enyeshanu icyarimwe, uburyo bose baba bari bizi nta utabara undi, nubwo Kagame agumye yongeramo abandi, ariko agumye yongeramo abandi ubwo ikibazo kiba cyavutse. Turimo turabireba ko no mu ADF harimo kujegera cyane, kandi nk'abari abana murimo mureba bapasingaga, imagine ejo mu gitondo nibibona hariya ku rusasu rwa Muzalendo umaze imyaka 25 ku isasu, urumva ikizakurikiraho, bariya n'abana mu by'ukuri barimo kuva muri za mayoneze, abana barimo kuva mu nkoko hariya muri nk'uko mubizi ko bariya bose baba bapasinze muri za kadete, ni ntoranye gusa rwose baba baturanyije abana mu bipangu gusa, burya mugiye kubireba ntabwo bapfa guhitamo abantu bajya muri kadete, hazamo ikintu bita gutoranya, ariko nkuvuga ngo gutoranya baragenda bakinjira no mu nzu bakamenya isoso banyu umushiki wanyu yakora iki. Ese tuvuga neza nkeka ko nabo bita abatutsi ijana ku ijana rwose ntabwo bapfa kujyamo, kuko ufite mwene wanyu uri kuri radio nk'iyi ko mu muryango we nta n'umwe bashobora kukwemera kubajyamo, ariko ibyo akaba ari ikibazo kiba gikomeye cyane, kubera ko mu by'ukuri barimo barwana intambara batasobanuriye Abanyarwanda, ariko imaze kubarenga kubera ko bageze ku rwego rwo hejuru, aho n'Abanyarwanda bose bayizi. Gusa ikibabaje ari ukuvuga ngo ari abana b'abasirikare bo baba batekereza iki, ariko byumvikana ko umwayitugu we yafunze ubuzima ahantu hose, aho mwarimu ntacyo ahembwa, muganga ntacyo ahembwa 50,560, noneho wajya mu gisirikare kuri ari kadete arangije ayisuriye tunatangira ku 300,000, bikwereka ko umunyatugu byose yabibaza ati ahantu nzasiga ubuzima nabazemera kumfira, nicyo kintu yabafatiyeho, kandi ntayo bahemba n'undi, nyine bagomba kujya kuyapfira, bamwe muri bo bagomba kujya kuyapfira. Kuba ari ikibazo tumubyira tubona ko gikomeye cyane, hagati aho ngaho Faci akaba akomeje guceceka cyane, ariko guceceka kwiwe ni uko tuba dufite amakuru menshi tutababwira, dutegereje ngo umunsi nyirizina uzabanze ugere, ariko twebwe birimo bitambuka byose turimo turabibona, imuntu diplomasi zirimo zicicikana, mubona baramafoza, mubona basururu bose bazi Kigali mu kwibuka ko gahita haba amanama akomeye nk'ariya, mubona ba Clinton bazi Kigali, noneho iyo ikiruta ibindi mukaba mubona umuntu bita Ramaphosa avuye mu Rwanda ejo bundi, ariko azamutse guhura n'umuntu bita Museveni, ndetse akahura n'umuntu bita Kikwete mushuti wa Kagame. Murabyuka neza ko umuntu bita Paul Kagame yigeze kubwira Kikwete, ubwo Kikwete yamubwiraga ati ariko gukemura ikibazo cy'Abanyarwanda wakagombye kuganira na FDR. Kagame ati njyewe nganira na FDR, ati nzagutegera ahantu mu mwijima ntuzamenye ikigukubise, ariko ibi byose ukabona ko ntazamuhungira. Ubwo sururu yakomeje gufata ubutegetsi ubwo Magufuli yarapfuye, umuntu bita Kikwete akaba ari umujyanama mukuru mu bijyanye n'iyi ntambara ya Congo, turimo turabibona ko mu by'ukuri ikigiye gukurikiraho baje kubwira Kagame bati uravanamo intambara cyangwa se uzabyikorera, ukabona ko yahise arasa abatanzaniya ndetse n'abasouth africa, ariko ukabona ko Ramaphosa agarutse kubwira Museveni ati ibi bintu ni ibiki. Kikwete kubajemo wa gatatu nkeka ko Kigali batari buryame ngo basinzire, kuko baza aho Kikwete ahagaze, Kikwete ashaka kuya ntambara yo muri Congo ihagarara kubera ko yatangiye ari perezida, biriya byose akaba ari ibintu yakomeje kubikurikirana cyane, kandi afiteho aho ahagaze bigaragara ko yifuza ko uburasirazuba bwa Congo bwabona amahoro. Ukabona ko rero Kigali kubona umuntu bita Magufuli agiye guhura na Museveni n'umuntu bita Ramaphosa hariya i Kampala, Ramaphosa akahava ajya muri Sudani, impamvu zimujyana muri Sudani turabizi ko uriya perezida wa Sudani ariwe Salva Kiir, ariwe ubungubu uyoboye EAC iriya kominote ya Eastern Africa, nawe bigaragara ko ari ubutumwa, ari iritimatumu mu gutanga bati tukeka ko
amazi arenze inkombe, tugiye gufunga inkuge, ubundi abari hanze y'ubwato bakazarohama. Niko turimo kugenda tubireba, kandi koko urebye ukuntu Perezida Paul Kagame ama kugenda akomeza kugenda yiyahura, yongeramo abana ku rugamba hariya, yongeramo n'ibikoresho, twabonye imodoka byinjira zabonaga hariya. Turimo turabona ko mu by'ukuri izi ntambara zigiye kuba zizakumira cyane, kandi za SADC nizitangira offensive ndetse na FARDC, ko turimo turatekereza ko bashobora kuzarwana mu bundi buryo mutigeze mutekereza. Mu iki cyumweru gishize turimo turareba ukuntu FARDC irimo kugenda irwana isenkroniza mu barwanyi bayo ndetse na bazayendo n'abarundi. FARDC mwari muzi irimo kurwana aka kanya muri ziriya axe za Masisi, za hariya za Sake, ntabwo ariya FARDC muzi. Harimo na amayinite mashyashya arimo kuza afite intambara arimo arwanamo, aho turimo tubona amayinite yinjira mu gitondo akageza nka saa munani arwana mu buryo runaka, iza baje kubasimbura saa munani bakomezamo mu ijoro, bakaza bafite strategi zitandukanye n'izabo ba mbere barwanaga. Ku buryo turimo kugenda tubona aho kuri axe runaka abarwanyi barimo kuza, FARDC irimo kuza irwana irwanisha sisiteme runaka, ariko wajya kuri axe yindi ugasanga bahinduye sisiteme. Ku buryo birimo bigaragara ko umukino RDF M23 irimo ikinishwa ku rugamba ntabwo bigeze bayibona muri Congo barwanye mu myaka 26. Birimo biragaragara ko hari abakomanda kuva aho batangiye no kujogoramo ingambanyi nyinshi cyane muri FARDC, kandi byumvikana hari benshi cyane bagejejwe muri FARDC bakabajanira abakoloneli kubera amasezerano ya mixage na brassage bajyaga bakora, ari nabyo Kagame yifuza gukora kuri iyi ntambara yaratangiye ya 23. Buriya nta kindi abashaka, niyo mpamvu we abasha kugira ngo acomekemo abazagumyeza kumukorera, noneho buri generation y'imyaka 10 aba afitemo abantu biwe bagumye bazamuka kubw'amasezerano n'amakuru baba basinyanye. Ibi byose rero umuntu bita guverinoma ya Congo ikaba yavuze ko bitazongera kubaho, batazongera guha chance abantu mu mitwe yitwaje intwaro ngo bajye kwivanga, ahubwo bazarekrita batangirire hasi abasirikare bashyashya. Bimwe mu tugenda tubona ko hari n'abantu b'abapolitisiye bahaye kubyivamo cyane cyane kubyivangamo cyane cyane nk'abantu bahoze kuba Kabila, bigaragara ko barimo benshi bari bashatse gutangira kwiyunga kuri aba bananga, ariko abona ko Kongo yafashe ibyemezo bikomeye, hari abajenerali n'abakoloneli benshi cyane, abasinya ofisazi cyane cyane bavuka muri za Katanga barimo kugenda bafatwa kubera ibintu by'ubugambanyi. Bigaragara ko ikibazo Kongo na Felix barimo kugenda bagifata au sérieux. Banyarwanda n'abakazi rero kwa imikino makumyabiri tugira abanyarwanda ko iminsi iri imbere twari babwiye mugira ngo ni imikino ngo ni byacu ngo tuba duteye ubwoba tugira gute, ariko mwumvishije ko uriya mugabo Paul Kagame ubwo yasozaga ariya mahugurwa cyangwa yasozaga bari yagiye gupasinga bariya basirikare ba senior officers twavuga n'abasino officier basuriye tuna, bigaragara ko rwose yavuze ibintu byerekeza ko nta kindi bahayere bariya mapeti uretse ko bagiye kumupfira. Ati mugomba abanyarwanda mugomba guhitamo urupfu, mugomba gupfa rutarimo agasuzuguro. Ntiyashatse kuvuga ko azahoreza muri Congo ku kibazo gihari, ariko nk'umunyarwanda wisobanurira twabyumvishije ko nta kindi arimo gushaka kuvuga, ari kiriya kibazo cyo muri Congo kandi kitarimo kugendekera neza. Ibi byose kaba kayo twagiye tugenda tubwira abanyarwanda, aho turimo tugenda tubona ko ibintu bikomeye, ibintu bitoroshye, kuko ibyo Museveni aje kubwirwana Ramaphosa n'umuntu bita Kikwete nika ko bari muri iri matumu, ni mu minsi ya nyuma yo gutangiza noneho urwa rugamba rushobora no kuzavana ubutegetsi bwa Paul Kagame. Nta magambo menshi ndaza kuza kuba nababwira kubera ko hari menshi dufite. Ese Congo strategy ifite ni izihe? Of course ntabyo twababwiye, ariko mu ADF barazizi neza, nubwo bagumya kwabyita kugumya kuragira abanyarwanda ngo barakomeye cyane, bogeza ngo M23 ngo yishe abarundi 500 ngo yishe ba South Africa ngo yafashe abakoloneli yagize gute. Ibi byose birimo kugumya kuzirika ku gati abanyarwanda ngo batagumya kumenya ibirimo bibera hariya.
bakazagira gutya bakazabona ibintu bibaguye giturumbuka bakibwira ngo umuntu bita Paul Kagame ngo afite igisirikare gikomeye cyane ariko mu by'ukuri twese turabizi ko harwana impamvu kandi nta mpamvu uyu munsi dufite yo kuba abana bacu barimo bajya kugwa muri Congo hariya kuko inama tumaze kugenda tureba barimo kuza mu by'ukuri mu minsi iri imbere mugiye gutangira kubona ntabwo tuzi ngo ryari kuko umuntu bita Faci asigaye ari ferme ntabwo arimo gufungura ntarimo kuvuga byinshi ariko turebye birimo kubera ku rugamba tukareba ama strategy n'uburyo imirwanire ya FARDC nabo muri koalisiyo ku bimeze birimo birerekana ko tugiye kwinjira kuri plan B y'urugamba rwa Felix agiye kugwanamo na Paul Kagame tugiye kujya nkeka ko tugiye guhindura page ryo kuri chapitre yindi y'uru rugamba kandi zaza ari version ikomeye cyane nkeka ko Paul Kagame bigiye kuba byamugura kubera ko urugamba rugiye gukomera kandi rugiye kuzamo ibintu bikomeye tactique zikomeye kandi uburyo ruzerekezamo n'ubwoba ari ku kibaya cya Kibumba nabonye tryout yahabaye ngo Kagame yinjijemo abasirikare nabonye ibintu byahabaye bwari bubaye ubwa mbere aho RDF bayikubita muri defense ya ikavamo ikirukanka nta n'iminsi atarahamara ibyo twa tumwe kugenda tubikurikirana no tuvuga tuti bana abana b'abanyarwanda bose abarimo kugenda bapfa n'abana bafite bashiki babo bafite ba nyina bafite ba sekuru bafite abafiance abandi n'abagabo ukabona ko babajyana muri ziriya ntambara za Paul Kagame kugira ngo ashobore kwigirira ku mabuye y'agaciro ya rubaya kugira ngo akomeje gushimisha bari aba imperialist akaba ari cyo twa tumwe kugenda dukurikirana no mu by'ukuri abanyarwanda n'abanyarwanda kazi kandi ibi byose nkeka ko mugiye kuzayibona kubera yuko izi ntambara mubona za Iran na Israel hari message imigaragaramo mu mateka kuva muri za 2023 n'ubwa mbere Iran yavuga iti njyewe ngiye gutera Israel ngiye kwiyereka ko agasuzuguro kayo kagomba guhagarara ukabona ko mu by'ukuri no ku kibazo cya Ukraine aho Urusiya buhagaze noneho ukareba muri Congo Urusiya buhagaze hehe muri Congo Ubushinwa buhagaze hehe muri Congo Turiki ihagaze hehe Iran ihagaze hehe Koreya ihagaze ari ibintu mugomba gutangira kureba mukamenya yuko nta mikino irimo cyane cyane iyo turimo tureba uburyo ingabo z'u Burundi zirimo zizamuka muri puissance urebye ibikoresho zirimo zizimo zerekana hariya muri Congo ibiri Burundi ishobora kuba biteye ubwoba ayo mpamvu niba kuvuga ngo abanyarwanda bashobora kuba bategereje bareba juste Congo nayo itazaborohera ariko na hariya hepfo munsi y'urugo hariya i Burundi Kagame atitonze uriya bafuturanye bwiwe akomezamo bizamubyarira amazi nk'ibisusa ariko ibyo tukaba dutangiye kubona ko abanyarwanda kazi umugabo akunda ababwira ko muri bitangaza ngo abana banyu bavuga uti umuti muri Congo ariko uyu munsi wa none ati muhite mu rugo gupfa ibi ngibi ni nkeka ko ari mesaje irimo kwiyahura y'ubusazi abanyarwanda n'abanyarwanda kazi mu Rwanda twigeze kugira umwami w'umusazi akaba n'umusizi uwo yari Yuhi Mazimpaka nyuma yo kwiyicira umwana nibwo yaje kumenya yuko yakoze amahano ati sinzongera gukunda ukundi nibwo yahimbye kirya gisigo ibi byose tukaba tugenda tubireba mu by'ukuri ati banyarwanda basore mugomba guhitamo urupfu mugomba gupfa ati gupfa n'ubundi muzapfa ibi byose ariko ukabona ko mu by'ukuri ari hejuru ya kiriya kibazo cya Congo siya ntambara yinjiyemo tukamugira inama ino ntambara yatangira mu rubizi neza nakomeje kugira mu bintu ariko wakwirukanye umuntu bita General Kabarebe nkakugira inama ibyo byose yarabyanze yaza kumva inama namugiraga inama twamugiraga nkeka ko atabageze hano ibyo twabwirwa cyagiye yatagaruga ari na Rumangabo bahitamo no gutangira no kujya kwataka bavuye za ari azabunagana ibyo byose twagiye tubibabwira uko bizarangira kuko twese twabonaga amakuru tubona uburyo umuntu bita Faci aya makuru amo diplomasi ko bitazorera Paul Kagame akomeza kugira ngo ni nk'ibisanzwe we yavuga ati buriya ngewe iriya mbogo buri munsi na mana itahanye bakongomani ni abanyabwoba bavuga ngo ni bakata nyama ngo ni bakata nyama ngo bapiganake lakini leo biko banaona bariko banabasikia ku radio leo iko nabona ku TV ibi ngibi kuba tujya tubibona ko mu by'ukuri mu mibare bakabarebe na ba Mubarake bakoze ukabona ko mu by'ukuri batashoboye kumenya icyo twakwita icyo twakwita nka koefisiya don ntago bamenye uburyo bashobora kwicara bagakora imibare ariko bagashyiramo
n'agaciro ka twakwita ka X agaciro hari ibintu ubonaragaho Kigali baramenyereye byo gukoresha abandi barwana ubwabo karibo birwanira. Babizwi neza ko bari barafashe umuntu bita yave bazi ko azabahesha guma batarwanye ibyo biranga, bagumya kugenda bahindura amastrategi ariko byaranze, ukabona ko iyi ntambara noneho byanze bikunze harimo haburamo ereri ntoya cyane ikaba yahindukira ikagaruka i Kigali. Kandi koko mu makungu myakureba niho nicaye nkanariza, niyo mpamvu nsigaye ndeba ibintu harimo byerekeza, ndimo ndabona ibintu nkabona uburyo phare de ces stratégies irwanamo, nkareba n'imbaraga RDF 23 barimo bashyiramo, ariko nkabona bitaza gukunda kuko INF bazabarepusa bamaze kubaca intege, kubasubizana inyuma bizaba biri ibintu byoroshye cyane kurusha ibyo iyo ari abantu batekereza, ariko abantu bazatungurwa kandi ibi bintu bizakomera. Ushobora kumva biri Masisi ariko nimwirengagize ko hariya za Kibumba hariya simbizi, Kigali bo barabizi kuturusha, ariko ngiye nkomeje nkareba nkashyiramo ibidarubindi binini cyane bya rupa, nkareba mu biderwamo binini cyane, ndimo ndabona mu by'ukuri intambara igiye guhindura icyerekezo, iyi ntambara igiye gufata indi shepu abantu b'i Kigali batigeze batekereza. Ariko ku basomye Paul Kagame uyu munsi murabona ko we arabizi, afite intelligence arabizi, kandi ubona ko umuntu bita Faci aracecetse, ntabwo abantu bazi igishobora kuzakurikiraho. Ariko wareba kwisobanurira izi ngendo za Ramaphosa i Kigali, Kampala, South Sudani, ukareba ba Hillary Clinton bande bose, tuzi ibyo babwiye Paul Kagame n'ibyo arimo kwanga, tukaba tunazi ibishobora kuba, kandi ibi byose abanyarwanda barabibwiwe kuri radiyo umwe, ntacyo ntakoze naragerageje nakoze ibishoboka byose, ariko ari abagabo ba Kigali baravuze ngo amatwi ari mu rupfu ntabwo yumva ihoni. Ibingibi biragaragara cyane ko rwose batigeze amenya ko ibihe byahindutse, ariko tukaba tukomeje kugenda tubona ko igihugu cya Congo FARDC mu by'ukuri strategi barimo bazana zirimo zigora bariya bagabo ba Kigali. Nahoze mvugana n'umusirikare umwe muri FARDC hari yambwira ati François iriya misore ya Kigali Kagame kuki arimo kuyicisha, amazi nise bihagaze gute aho ngaho za mushaki ubwo yamubwira ati ubu tuvugana mpagaze rwose imirwano turimo turayireba live, atariko bigaragara ko bano bahungu ba Kagame nta morale bafite. Ati RDF ukuntu twajyaga turwana nayo tureba morale zabo, ati birimo biragaragara ko aba bahungu ba Kagame nta morale bafite. Umva ko abakongomani nabo batangiye kubacishamo ijisho bavuga bati birimo biragaragara ko abahungu ba Kagame nta morale bafite. Ati iyi misore François, ati iyi misore, ati iyi misore, imisore ya kaga. Nuko yabimbwiraga umuofisiye Sten Koroner, ambwira ati vraiment birababaje, ati hari urwana n'abantu rugamba n'urugamba abapfa bagapfa, ati ko wareba uburyo ari abasore batazi niyo biva niyo bijya, ukumva yababaje ati bangana n'abana banjye. Ni ibintu bibabaje, niyo mpamvu ibyo tuba tubivuga bibanabaje cyane kubona turi Abanyarwanda tukaza tuvuga ibi bintu, ariko tuba tubivuga ngo bijye mu rikodi ejo n'ejo bundi. Bariya bose bari mu nzego zifata ibyemezo, bariya bose bari mu nzego zohereza abana ba rubanda muri ziriya ntambara, igihe nikigera bazabazwa izi ntambara zose binjijemo abana ba rubanda. Niyo mpamvu nkunze kubabwira ngo ni ikibazo cy'igihe, ejo cyangwa ejo bundi ibintu bizasobanuka. Kandi nkunze kuvuga ngo Banyarwanda, Banyarwandakazi, nyuma y'ibi byose Kagame na RDF dufitanye urubanza, nyuma y'ibi byose bari abadepite bakagombye kuvugira rubanda, bari abasenateri bakagombye kuvugira rubanda, dufitanye urubanza. Nyuma y'ibi byose Banyarwanda bo muri diaspora mucecetse mutavuga, igihugu cyorekwa kijyanwa mu izi ntambara zizatera ibibazo, zizateza ibibazo Abanyarwanda, nkeka ko hari icyo amateka azabaza. Murakoze cyane. Nk'ibisanzwe mwari kumwe nanjye François Mutuyimungu ku buyobozi bwa Radio Ubumwe, ibiganiro bya Radio Ubumwe na Kadashira, kandi tukaba tubabereye ku rugamba 5 kuri 5. Igihe cyose hari amakuru aba ari sensible cyangwa amakuru tuba tubona ko Abanyarwanda bagomba kuyamenya,
tuba twahababereye. Murakoze, naho utaha.